Yesu ashimwe. Twongeye kuyishimira kongera kubabona muri iki gitondo. Hari session nini dukurikijeho yo kureba impano z'abana, abana ba Yesu. Mbese murahari? Mfite amazina ane hano. Hari Manzi, Tekiyero. Arahari? Yego. Dufite Shukuru Jackson. Nawe arahari? Yego. Tukagira na Numa Ayan. Yes. Tukagira na Mahoro Kevin. Nawe arahari? Mukanya rero mugiye kutuperformingira. Turashaka kureba impano mufite. Turashaka kureba koko mubikwiriye, natwe tukabaha amanota. Nta bwoba, uhora feelinga ibyo utugezeho byose ushaka. Hanyuma natwe turaguha amanota kabisa yose ushaka. Sibyo? Nta bwoba, kandi ugomba gukora neza ukatwereka iyo mpano turimo, hanyuma tuguhitemo kugira ngo ikindi gihe tukurikizaho cya lo 11, sibyo, tuzongera dukore finale. Ubwo rero ugomba guhatana nk'umuntu witegura kuzagera kuri finale. Banyita Livingstone Ntiziyaremye brother, nk'abandi pianiste, audio producer cyangwa video editing byose. Ubwo rero andi kumwe na bagenzi banjye hano, nabo reka babibwire abari bo, hanyuma tubone gutangira. Yesu ashimwe. Nitwa Ntawigira Anatole, ndi umupianiste nkaba ncuranga na gitari bass. Ubwo rero tugiye gukomezanya muri uyu mwanya, nizere ko muri bikore neza nk'uko mugenzi wacu abivuze, kandi turabifuriza amahirwe gusa. Yesu ashimwe. Nanjye nitwa Ndayo Patrick, nkaba Kinyarwanda, ndi umuvuzi w'ingoma, ndi umubateri, nkaba nanaririmba. Turi hano kugira ngo turebe impano zanyu, turebe urwego ziriho. Ndizera biragenda neza, buri mwana aze atwereke icyo ashoboye. Mugenzi wanjye yakivuze, turaba amanota dukurikije ibyo watweretse n'ibikorimo. Murakoze. Barakoze cyane. Reka dutangire rero twihutisha umwanya, duhere kuri Manzi. Manzi, karibu. Ndabona byose bihari byuzuye. Thank you.
Manzi, washoje minota yawe yageze, merci. Murakoze cyane. Sawa twatangiye ngatwereka ibyuzi nta kibazo. Okay, urakoze cyane mahoro. Noneho cyo nakubwira ndagushimira no kuba wiyaminiye byonyine kuvuga uti ndajya hariya nanjye niyaminiye. Ibyo byonyine biba bihagije. Ariko noneho ukiva hano no gushaka umwarimu w'ingoma akakwigisha kabisa. Biragaragara ko uzikunda, biragaragara ko bishaka kuzaba umucuranzi wazo. Ugushaka umuntu kwigisha ingoma ukazazimenya courage kandi ndagushimiye cyane courage burya ikintu cy'ambere no gukunda ikintu ntago akora ikintu utagikunda nimba ugikonda ugishira umweto zakimenya burya ntago akora ikintu utagikunda ibintu byose ni ubushake rero courage uzabyiguza bimenya nimba ubikonda ariko uzabimenya okay Kevin usanzwe biragaragara ko ingoma uyikunda ako sinzi niba utwo twose turi imbere ya wagirageje kudukoraho ya sinzi cyangwa wenda umenyereye indi ngoma ngira ngo rero wenda ubutaha uzajya urushanishwa wenda ingoma umenyereye turebe kuko ingoma ziratandukanye nazo zifite uburyo bwinshi bazivuza kuko ngiye numvishije uvuza ingoma ni nke aho dufite ibintu birenga birindwi nibitandatu oya nibirindwi sibyo ariko nabonye ko uvuza mo ibintu bitatu kandi ufite uvuza ingoma impamvu baba babiguzungurukije uko kose ni ukugira ngo byose twumve uburyo uri buze kubivuza ufite impano nziza rero ukomeze ubyige naho ubutaha urakoze yego utubwire dutangire uri tayari okay ugerageze kubahiriza iminota itatu ngaho twagiye Thank you.
Urakoze cyane Numa. Rwose uravuza neza ingoma, utwibukije n'umuco wacu ko ugerageje no kuwuvuzamo. Ikindi ingoma zose nabonye wagerageje kuzivuza, it's good. Hanyuma rero ugiye kugenda none ukomeze witoze cyane kugira ngo nituza kuguha amanota ubutaha uzatwereke ikindi gishyashya kirenze, sibyo? Yego, bagenzi banjye. Ikindi nakongeraho uragerageza gukora buri kuri kimwe cyose, biti ucuranze gakondo y'iwacu, harabura gusa kubinonosora ngo bivuge neza. Ubutaha ndizera ko noneho uzabikora neza, sibyo? Kandi urumva ko ibikirenge kirakora, amaboko abiri arakora, kuraje rero, sibyo? Ubutaha ndizera ko noneho uzabikora neza. Ni ugushaka umwarimu akagutraininga neza ukabikora neza, noneho akavuyo kakavamo bikagenda neza, ariko urumva ko biti uragerageza, sibyo? Ngaho kuraje. Ewana ahubwo ngiye urantunguye, ntabwo nari nzi kuzi kuvuza ingoma. Ubwo rero ndagira ngo nkubwire noneho ushiri ku bwoba. Urabona ko buriya wari uri kubikora warabirepese neza, urabizi neza. Igisigaye ni ugushiri ku bwoba, ukiyamini ukumva kuri bateri mbese. Kandi ntiwicare. Ndabizi ko uri umwana ukunda gusenga, umwana ukunda kuza ku itorero, ingoma ziba zihari. Ujye ushaka umwanya ubihe akanya, umwaka utaha uzaza mu bantu ba mbere. Hanyuma utubwire niba uri tayari, intoki wazishuhije, tubwire iminota yo gushyushya intoki cyangwa waraye uzishuhije. Ni tayari? Noneho ubwo rero ufite iminota itatu. Ngaho twereke rero ibyuzi. Thank you.
Murakoze cyane shukuru. Kabisa ndagushimiye. Uri umupianiste mwiza uzabishobora. Ugeranyije n'imyaka ufite n'ibyuzi birahagije. Gusa nama nakugira nuko urimo umucuranzi kandi uzabishobora. Nuko utabireka ukabikunda cyane kandi ukabiha umwanya. Ikindi ntumenye urabona tushe yawe ni nziza gukora kumva ni byiza ukamenyera gukora injyana zose sebeni ukawuyizi ukaba washobora gucuranga zuke ukaba washobora gukora utundi tuntu mbese bravo kabisa ejo hazaza uzaba urimo umupianiste mwiza nanjye icyo nakongeraho vraiment ntago na commentaire nashiraho uri umupianiste pe ariko urabura kugaragaza ibyo uri guha abantu sibyo iyo ucuranga ugomba kugaragaza koro yawe umubiri wawe ugomba kugaragaza ibyo uri guha abantu sibyo ariko uri umupianiste pe merci Shukur Jackson nuko bigenda rero yicuranga ucurangisha umutima wawe na gucuranga ubitekerezaho ahubwo ibiri mu mutima nibyo uduha nakubonye rero uri gucuranga washakaga kugira ngo twumve kandi twe twashakaga kugira ngo twumve ibikovamo urumva ukuntu bitandukanye ugomba gucuranga ukabyiga wamara kubyiga hanyuma ukajya ucuranga we ibintu biri kukuvamo nk'iyo ndirimbo usorejeho wumvaga kuyizi iyo ndirimbo rwose warayitoje warayimenye noneho ubutaha gerageza ushiremo na ya mpano yawe kandi kuraje cyane felicitation nagira ngo nshimire mwese baje gukurikirana rino rushanwa ry'abana bigishaga bavugaga ubutumwa bashingiye kuri Bibiliya ndibwira ko mwese uko mwarushanijwe namwe bana mwese mwakoze neza mwatsinze ariko mwese ntabwo mwabaye abambere hari uko rero mwagiye murushanwa mukurikirana dushingiye ku byo twababwiraga dushingiraho cyane cyane hari uko wari kuba wambaye mwese aho ngaho mwari mwambaye neza mwiteguye ryari nota rimwe mwese mwaribonye hari imyitwarire uko ari uri hano uko witwara twa majeste ukora tureba ko ntabwo ufite n'ibindi byinshi bijyanye ku myitwarire nabyo byari bifite inota nabyo abenshi mwaritsindiye ari ikindi twarebaga nuko wateguye gutegura tukareba ibyo uri kuvuga ibi bintu yarabiteguye yarabisomyaza aho biherereye uko wateguye noneho hakazamo ikindi cy'uko ugiye kwigisha noneho uko wavuze ubutumwa wasomye umurongo wasinze usoma umurongo noneho unasobanura umurongo wari ufite kuvugaho ubutumwa nyine aho ngaho rero naho twarebaga ibintu uko bisobanura uko natwe ubwacu icyo murongo ushobora kutubwira kuko nicyo cyari ikintu cy'ingenzi cyane kugira ngo natwe dushobore kuba twakurikiza icyo nicyo twarebaga ho cyane uko rero mwakurikiranye nabwiye ko mwese mwatsinze ariko mwese mutabaye abambere uko mwagiye mukurikirana wa gatanu muba uko mwakurikira turavuga wa gatanu kuko dufata batanu tuvuga wa kane wa gatatu wa kabiri no tuvuga wa mbere wabaye wa gatanu rero uko mwagiye mukurikirana wabaye wa gatanu ni Shema Shalom Plamedi yabonye amanota 76 n'ibice 7 ni Muhamashi wabaye wa gatanu ubabaye wa kane babaye abagatatu babaye babiri banganije
ni babiri aba gatatu niyo mpamvu yahisa abo wa gatanu aba gatatu ni babiri banganije ni Irakiza Dorcas na Hirwa Beni Cristela babonye amanota 83 n'ibice bitatu Uwabaye wa kabiri wagize amanota 86 n'ibice 7 nuwitwa Manishimwe Placide Uwabaye wa mbere ariwe Bahize mwese yabonye amanota menshi nuwitwa Mpagazehe Benjamin 93 n'ibice 3 nkaba rero nongeye kubashimira mwese uko mwarushanijwe ariko uko niko twebwe abari bagize ino komite nkemurampaka twabonye bano barushanijwe hari uko natanze amanota hari n'ukuyu yatanze amanota n'uri uko yatanze amanota ngo twese tugateranya tukagabanya gatatu nuko nguko twabonye ayo manota uwa mbere ni Benjamin Mpagazehe 93 n'ibice 3 wa kabiri Manishimwe Placide 86 n'ibice 7 Irakiza Dorcas na Hirwa Beni Cristela babaye ba gatatu baranganya 83 n'ibice 3 wa gatanu abashema Shalom Plamedi 76 n'ibice 7 Felicitations Nasubira kwicara nta kibazo kadukomeze tubabwire amanota ukuntu mwadususurukije mwadutunguye cyane pe reka twongere duhamagara amazina yanyu maze muza hano imbere duhere kuri Mahoro Kevin muza hano imbere na Numa Ayan na Shukuru Jackson na Manzi de Kiyoro Te quiero. Mukora umurongo gutya. Murebe imbere rero. Uduhamagara azajya atera intambwe ajya imbere kugira ngo abantu babone uwariwe. Se nkubigira inyuma gato mutwegereho gato hanyuma duhamagara aratera intambwe ajya imbere hanyuma tumubwire amanota yagize tunamugire n'inama hanyuma tumubwire ko gutsinda no gutsindwa bibaho kandi tunamwifuriza amahirwe n'inama yo gukomeza kwiga ndetse no gukomeza kudukorera agashya kugira ngo mudutungure mwadutunguye cyane mugenzi wanjye angiriye inama nziza nubwo watsinzwe ntago bivuze ko bihagaze kuko n'ubundi waduteye iteka ibyo wadukoreye kanono duhere turavuga amazina ntago bivuze ko ari we wa mbere cyangwa ari we wa nyuma ariko nituguhamagara imbere urahita umenya ko tugiye kukugira icyo tukubwira kuri decision y'ibyo twicaye tukabisuzuma njyewe Livingstone na papi uvuza ingoma na Anatole uvuza piano reka duhere kuri Mahoro Kevin utera intambwe ujya imbere ujya imbere cyane sa nkaho ngaho nta kibazo wadukoreye neza watuvugirije ingoma neza twabonye koko kabisa hari ikintu kikurimo kandi ukunda reka rero tugushimire tukubwira n'amanota wabonye ari mu micurangire ukuntu twabonaga uri gucuranga muri beat ari ukuntu twabonaga uri gutanga icyo bita kubakura abantu cyangwa feeling n'ukuntu witwaraga imbere yari byiza ariko biri average cyangwa se ntago ntagashya twakubonyemo
ubwo rero hari ikintu kiza twabonye twakugira ukomeza kwiga gukomeza iriya mpano twabonye kugira ngo tutazayitakaza kugira ngo ubutaha nitwongera iyi session izakurikiraho yo gutegura abana noneho tuzasanga hari ikintu uyunguyeho sibyo twaguhaye rero amanota 60%. Genda wicare dukurikizeho Shukuru Jackson mu pianiste wacu mushyashya rwose twakubonyemo impano nziza twabonye yuko twabonye kuri munsi noneho uzatwereka ibindi birenze ibyo waduhaye uyu munsi twabonye uburyo wa performance byari sawa beat cyangwa kuririmba buriya nucuranga twe turebera kuri beat tukarebera uburyo wagendaga ukaraga intoki uzizamura uzigarura nabibonye nabiguhereye amanota nabyo hari uburyo wari ufite confidence kumwe nakubwiye ko nabonaga cyane uri concentre cyangwa uri kureba gusa intoki kandi twashaka kureba ko ufite impano none tukareba n'ukundi iminota twaguhaye utigeze nayibuka na gato ubwo tugahita tukurya inota ariko watsinze rwose ufite passable tuzakongera dukorane isamedi ndizaza isamedi kuri finale tambuka nawe ugende wicare dukurikizeho Numa Iron wow Numa wadukoreye neza rwose pe irangoma twayikunze cyane kandi wa performance neza wanahinduye beat uhitujya mu yindi njyana byari sawa turashaka noneho irasa mu ndizaza kuko nawe watsinze watsindiye ku munota 70% hamwe na Shukuru Jackson watsinze ku munota 70 kandi turashaka ko samedi izaza ugiye kugenda ukapruvinga cyangwa se ukabwira mwarimu wawe akakubwira kandi gashya akandi gashya kugira ngo uzabashe guhangana n'abandi bazamuzamuri guhangana nawo urakoze cyane genda nawe wicarire tuzakomezanya hanyuma tusoreje kuri manzi de kiyoro niba nabikoze noneho sinzi yego igira hano imbere manzi rwose wadushimishije cyane n'amaso yaduhaye n'utazi ku n'umuziki nawo banze nayo yabyemeye ko rwose wadukoreye umuti yego watuvugirije neza ingoma waduhaye natweretse ko hari n'ubundi buhanguzi bwo kwinjira mu zindi mu yindi beat kandi watweretse ni ko na confidence wari uyifite mbega wacurangaga ibyuzi wabyize ugende ubwire mwarimu ngo warankoze cyane ngo ariko noneho nubwo bampaye 98% ndashaka kuzuzuza 100% muri finale tuzakora iyi samedi ndikurikireho wakoze cyane manzi naho ku yindi samedi murakoze kandi namwe mwakomeje kubana natwe tuzakomezanya nawe manzi ushobora kugenda ukicara tuzakomezanya namwe batatu manzi tekiyoro Shukuru Jackson na Numa Iron God bless you abo tuzakorana nabo muri finale muri finale tangaza abo tuzakorana nabo hari manzi tekiyoro na Shukuru Jackson na Numa Iron na Mahoro Kevin mwese tuzahura namwe samedi twongere turebe ko hari habayemo ikindi bita improvement cyangwa hari ubundi dukeneye ubundi buhanga bubarimo muzabwerekane murakoze cyane.